Byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kubogaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita imuhumuro na bumanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa, iyi nkuru ntigucike. Mbega amazi akonje he! Cyore, urugi se rurikinguye? Ni Samusoni uzindutse gutya se, kare twari dufitanye gahunda? Yampaye. Wowe Josiane mu buriri bwanjye? Shema, ngize Imana mbasha kwinjira iwawe. Ni ukuri nushaka unyice simpava. Yego, ubwo uraryamye uriyoroshe mu buriri bwanjye, ubwo urumva amaherezo ari ayahe? Amaherezo urayashaka. Akasakaga. Ariko Shema, uko ko urashaka kumbwira ko nta mutima wa kimuntu ugira? Nakosheje iki koko? Ubwo se urapima ibiro bingahe ku buryo abagukuye hano ubuheruka batakubangatana? Eh? Nawe nushaka untera urohe hanze niba utanshaka. Ni ukuri sintera amahane rwose. Ubu ndi mu maboko yawe, nkoresha icyo ushaka. Josiane. Umbabarire, ariko umbwire ibikemura ikibazo cyacu gusa. Nta Shema. kibazo mfitanye nawe. Urumva? Oh, yo, urakoze cyane. Erega nari nzi rwose ko uzashyira ugashyira mu gaciro. Ngo iki? None se ntumbwiye ko nta kibazo dufitanye cyangwa Josiane. numvise nabi? Ahubwo nawe ufite ikibazo, yewe kigaragara, ariko igisubizo cyawe si Shema. Ndakubwiza ukuri, ugerageze kubyumva kandi byukira mu buriri njye muri gahunda zanjye. Urumva? Ariko Shema, Winkereza. ubwo ni ibiki koko? Nshobora kwinjira? Ntiduheje, Samusoni. Cyore, Shema, burya asobana n'umugore hano tutabizi. Waramutse mada, cyangwa ni mushiki wawe? Ndatandukiriye Shema. Nagusobanuriye nawe ukuntu twararanye, none akaba ashaka kunsohora nk'umujura, nk'aho hari icyo namutwaye. N'amahane arimo se? Shema, shyira mu gaciro murebe uko mwumvikana. Ubu se ntimusanzwe muziranye? Bya none se, ubu se nizanye si we wantumyeho? Ngize Imana nibura uramufasha nawe uhamye ko twabanaga nk'abashakanye. Se ko ntacyo uvuga Shema? Urampunguye, icyakora gisuku nari ntuzi. Erega Samusoni, uyu mukobwa ntiyaraha rwose, mubwiza ukuri. Eh? None se iki gitanda cyawe niwe ukivuyanze cyari gishashe, cyangwa mwakirayimo mwembi? Oya, wiyobye amarari jya upfa gitwara Ishema. Byago bigwirira abagabo koko. Samusoni, ndeka ndeka rwose. Uyu mukobwa ni ubwa kabiri agerageza kunyihambiraho. Amambere yahavanywe n'abashinzwe umutekano, none ahengere ngiye koga inyuma y'inzu asanze urugi rukinguye, yiroha mu buriri nje musangaho. Ubwo se urabyemeye koko wa mugabo? Icyo nzi cyo ni uko naje kumusura ngo dusubukure gahunda y'ubukwe bwacu, maze akanyiginga ngo ndare, none nawe wiyumvira ibyo ari kuvuga. Njyewe Shema mwene Mbarubukeye ngusaba ngo urare we Josiane w'umurozi wari ugiye kwica inshuti yanjye Batamuriza? Yamaye nka myasi, nibyo se? Samusoni, simpakana ko ntigeze gukundana n'uyu mukobwa, ariko ibyo arimo ubu ni amatakirangoyi. Amambere yashatse kwica Batamuriza, urumva? Ni umwicanyi? Ndavuga ni kwica. Eh? Ni nacyo twapfuye, mpitamo kuzabana na Batamuriza uyu atashakiraga kubaho. Haguruka mukobwa. Nongeye kumusaba nawe wumva namvira vuba. Genda genda, witesha umutwe hano. Haguruka nteze. Shema, urashaka kuvuga ko utaraye mbujije gutaha? Tuze gutaha wa. Maze nagerageza kukwinyifura ugahitamo kunzirika. Njyewe Shema ngo Wowe nkuzirika? ni Nkuzirika? wowe Nkuzirika ye? rwose. Wowe. None se uyu munyururu nk'uw'imbwa ufunze ku kaboko kanjye no ku gitanda cyawe, njye wawishyizemo? Cyangwa imfunguzo z'ingufuri ebyiri zose wanzirikishije aho wazishyize ndahazi? Ntawe njya, maze zikamwe zatahanye. Shema, ni ukuri ngewe ntabwo mva ahangaha, uba ubizi, ntabwo mpava. Tugize dute? Ziya. Karame. Mushiki wanjye se mutazanye kunywa icyayi? Ariko banza mumaze kuba inshuti cyane. Yewe, ni umwana mwiza, ndamugushimiye Garasiya. Nibyo. Naho ubundi kuba atari hano sinzi, mugenzi we yazinze ajya kureba, ariko yambwiye ko adatinda ahita aza. Yeee. Ya, ariko noneho banza mutasinziriye, siko mwaraye muvuga hafi kubakeraho? Rega mushiki wawe buriya turahuza cyane. None se waba wumvise ibyo twavugaga? Oh, ubwo se urumva najya gukurikira ibiganiro by'inkumi zibereye mu byazo? Yewe, yari amaze kumpuza ku buryo numvaga ntaryama atari kumwe nanjye, nubwo tugiye gutandukana. None se gahunda yari yakuzanye urayirangije? Ndayirangije, ariko icyari cyanzanye sinkigezeho. Eh? Muri make ndangije nk'umurizo w'ifi, nk'uko bajya babivuga. Oh. Ariko icyakora sinabura kugushimira umutima mwiza wangaragarije muri iki gihe cyose. Reka narabikubwiye, kunshimira si ngombwa. None se hari ikindi umuntu yamarira undi uretse kuba yamukorera icyo adashoboye mu gihe bishoboka? Yewe, ntako utagize bagenzi. None se Shema, icyo wari umutezeho nta mwanzuro yaguhaye? Nubwo utambwiye ibyo ari byo, ariko ntugire ngo ndashaka kukuzimuza, Josiane. Erega buriya Shema yari fiancé wanjye. Nibyo? Sinzi rero uko yaje n'ahageze, ibyo kunyandikira birahagarara, habe no kuba yagira uwo antumaho. Nanjye mbonye ntazi uko bibaye, ni byiza nuko najya kureba umukunzi wanjye. Ibyo byari ngombwa. None se yakwakiriye nabi? Ubu se naje kuba hano ari uko nsetse? Ni habi se, cyangwa hari icyo wigeze uhabura ahari uretse umugabo? Ariko nawe ubwo se ngo wanyemera da? Oya, nako nivugiraga. Ah, uzi ko Shema ari umuntu mubi? Niba ari ibyo, ninjije ahubwo itazi gushyira mu gaciro. Nakoze uko nshoboye ngo ndebe ko urukundo rwacu rwakomeza, reka da. Sinzi uwamumpugije rwose. Uzi ko nageze aho ngerageza kwizirika iwe akansembera? Ye? Ibyo ntavuze byo ni byinshi, no kunteza abashungerezi birimo ni iki. Data we, Shema ni inyamaswa cyangwa? Ariko mbabarire kuba nkubwiye ubuzima bwanjye bwite, Garasiya. Mbona rwose warambereye nka papa igihe cyose maze, niyo mpamvu mbikubwiye. Oya, ntungireho ikibazo rwose. Erega burya ngo iyo umuntu afite ikibazo akagira uwo akibwira amwitayeho, biramuruhura. Ariko disi abantu nkawe ntibakunze kubaho. Nushaka wigumire hano, inzu yanjye se niho? Uzagumye ubane na mushiki wanjye uriya. Yewe. Ubundi nzarebe uko nagufasha guhindura ubuzima, unibagirwe n'ibyo bibazo byose watewe n'umukunzi w'umuhemu. Yo, urakoze, ni ukuri ndagushimiye cyane. Ariko se uzi n'ikindi? Mbwira se disi Garasiya. Ako se kukwita disi ubwo nta makosa mba nkoze? Nta kibazo, upfa kutanyita ngo mwebwe nka kwa kundi wari utangiye kunyita tugihura bwa mbere. None se wendaga kumbwira iki disi Garasiya? Ah, nari ngiye kwibagirwa, umbabarire. Guhera uyu mugoroba ndatangira kukwigisha imodoka. Rwose. Uranyigisha imodoka Garasiya? Yewe we, hanyuma? Ubwo nyine numara kuyimenya nzagufasha kubona permis. Yewe. Ubundi uzajya untwara mbiguhembere, kandi n'igihe ntakeneye kugira aho njya, ndumva nta cyakubuza kuba nawe wajya wigendamo. Mbega ngo ndasubizwa! Uzi ko kera nkiri umwana ajyaga ndota ko nzatwara imodoka, none inzozi zibaye impamo. Cyore, wagize ikibazo cy'ise kandi ko nduzi umunwa wawe ukuruye ukaruta uw'imbata? Mbabarira, ntugerageze kunsekesha, ndababaye cyane Garasiya. Ubwo se urakomeje koko? Wahindutse nabi. Ushatse wabireka ukisekera rwose, nibyo bingwa neza. Ariko ubwo koko wanditse Garasiya? Ese hari uruhare mfite mu bibazo wagize ngo nice ikiru basi? Bwira Jojo. Si wowe n'ab'isi bakomeje kunshegesha umunsi ku wundi. Bwira basi ndebe niba hari icyo nagufasha. Ntacyo washobora, byihorere Garasiya. Ye? Uburakari bwanjye burashyira burangire nk'ubwa mbwa ngo bushirira mu kuzunguza umurizo wayo. Ariko ubanza utaramenya uko nteye. Ubwo se urumva ikibazo cyangonda simbashe kugira icyo nkigufashaho cyaba kimeze gute ahubwo? Ubwo uzi ko mbonye Shema nta mukobwa wamumpugije ngo nibatamuriza bagenda banyirega imbere Garasiya? Nibyo? Ubwo urumva atari nk'inkota banteye ku mutima koko? Erega barambonye bankebukira ku rutugu, umwe yahambira undi mu rubavu, boshye umuba w'inkwi. Sha! Papa, papa, ubwo se umwanya umaze wose uca inyerera mu cyamu, kuki utahise umbwira ngo ngende mbace hejuru mbahindure ibibwati? Oya, wimbeshya ngo unyumve Garasiya. Ubwo se kuko wabikora? Oya, noneho wowe mbwira gusa uti baracyari hafi, nkwereke. Yo! Shenzi. Ntabwo nari nzi ko wandwanira ishyaka bigezaho. Icyo nkubwiye cyo ni uko icyo wansaba cyose kugikora ni maramoya kuri jye. Ariko mbabarire ntunseke, uko twahuye biratangaje. Ibyo unkorera nabyo ni agahebuzo, ngewe sinzi. Hari ibyo wari wabona se? Ngusabe ikintu kimwe Garasiya. Iki kimwe? Wansabye 100 se ukareba. Uranshimisha, sinzi, umva nakoye. Ariko uratinya iki ko nubwo byansaba ibikomere ibyomoro bitabura? Uzi ikintu nshaka? Ndashaka ko uzagenda utwaye imodoka, ugasekura Shema mu nyonga y'itako, agatagarana ubutabyuka. Urumva nzaguhemba sha. Uzampeka? Amahoro n'akageni gaterwa kakabagarirwa n'abashyize hamwe akera ku mbuto z'urukundo.